Pasita bazivamo, ibintu by'ubupasiteri biri kugenda. Abakirisitu se sha baracyatura? Ah, rero hari umushinga njye nabonye, hari business nabonye. Kumva pasita, nyumve neza. Urabona ubushomeri bwabaye ubushomeri, kandi urubyiruko tugomba no kugira ute? Kwiteza imbere. Abadage hari imari bagiye bashyira mu butaka. Bakubitwa n'Ababirigi, Ababirigi baturutse muri Kongo, Abadage barirutse, bo babona batarirukankana izo mari, bagenda bazihisha mu butaka, harimo za mercure, ibintu byinshi bigiye bitandukanye. None numvisha abasaza bo muri karitsiye bari kuvuga ko izo mari, navuga ati nta kuntu umuntu yashakisha amakuru akajya guhiga izo mari. Ariko wa mwana we, ntabwo wumva. Izo mari se uzi aho ziri? Ni ugushakasha nyine, hari abasaza bagenda baduha amakuru, Aja. tukamenya ahantu hari imari. Narakenye, ubukene bwenda kunyica, uri kundangira ahantu hari amafaranga, nagiyeyo ngatsinda imbanga. Oya, niko bimeze. Ahubwo twe kanze kubwire, sibyo? Twe turajya kureba kumva kabyina batetse, tumubwire ko uwo mushinga, noneho tugende tutangire dushaka izo mari. Nyaboneka hari abajamanzi bagiye muri ibyo bintu byo gushaka izo mari z'Abadage. Barakize, bari kubaka amazu mu mujyi, nako umva bameze neza cyane. Tugiyeyo. Kandi nakubona ubushomeri bwawe Gabanya bwinshi. umugambo. Tugiyeyo cyane. Tugiyeho jya umva ubusayizi, tujye kureba kabyina batetse. Cyangwa ujyeyo wenyine. Cyangwa se reka ngubwire, ngewe hari utuntu ngiye kubanza najya gutunganya, wowe genda ujye kureba akabyina batetse, mubwire ko iyo gahunda muraza kumpereza gahunda mu gitondo, tubyuke turi kugenda. Shenge ndikemwe nkayo. Umugenzi. Kabyina bate? Ufite ikiraka mwe? Ubushomeri mfite mbemwe, niriwe ndagenda. Oh, aya reka ubugamba. Aha hantu nabonye hari akazi. Nyura wanjye. Yagiye kujya guhiga imari. Imari ubwo uzakira ukire babasheri bawe, nushaka uzatandika ugeze Kigali, uze Nairobi, ukate Mombasa. Amagana byatse babasheri uzahita ubagira. Kuko na ba Juno uzabarusha abasheri. Kuko uzagira amafaranga menshi cyane. Menshi. Ibyo nari nshaka. Ushobora kuza tukajyana, si tukajya kureba mu mwashi, siko ariwo no wavuze ahantu hari imari. Urumva si cyo kiraga nakirengeshwa, ahubwo twatinze, tugenda hakiri kare butarira. Sawa rero, ugomba kuza tukagenda. Tugenda ahubwo da. Ko nagutumaga munyana. Ajya pastor bamwaje sisi hano. Niyo nzahare na. Reka tumukomangire. Mwaje twimeze gute? Mwaje twimeze gute? Mukomere kabyina batetse. Mukomere, mukomere. Mukomere cyane, pasita bazivamo. Nguyu wa mugabo tuve duse. Uramuzanye? Dufite gahunda, muze tuba tugiye kwicara ku gatebe Gahunda se, tubiganireho neza. Ndagira gahunda ubushomeri. Muze tubiganireho neza. Uri kugenda wogira ngo narazanazahaye hejuru y'ubushomeri. Mwicare ku gatebe. Ubwongo ni feriyamu. Ubwo rero mwumve rero mbabwiye ukuntu gahunda imeze. Burya abisize hamwe n'Imana irabasanga. Gahunda ukuntu imeze rero, imari zirahari, maze kumenya amakuru ko imari zigize ute? Zihari. Zirahari. Zirahari za nyazo. Zirahari? Zirahari. Nta nubwo ikintu cyo tugiye gukora, tugiye kubanza dukore agashifoma, kuko imari murabizi nyine aba ari danger. Tugiye kubanza tugiye gukora agashifoma, turebe ko nyine Imyitozo mbese muri imyitozo, rusange. dufate imyitozo, ubundi tugere tubizi. Parade! Washwo. Orientation! One! Turn right! Turn about! Turn left! Left! Turn! One, two, three! One, one, two, three, One! One, two, three! One! Izi batiramusha! Turebe kabyina, turebe pastor we. Ujye imyitozo nyizi. Reka nyizi. Like that. Imyitozo ndare. Sino mpamvu tuzazica. Sino mpamvu tuzazica. Gahunda ni ryari? Tondo tondo sizo. Tondo tondo tujya gushaka Tondo. imari. Tubyutse tujya gushaka imari. Ado, ngo bimeze ute mushuti wa? Ko ndi kubona ba pasiteri bazivamo na ba Kade n'abatese na ba mwajesi bari mu bintu by'imari, ntabwo twoza biyungaho.